Ndagusuhuza wowe ubana natwe umunsi ku munsi, ndakwifuriza umugisha w'Imana, amahoro y'Imana n'amahirwe. Reka nkubwire ngo komera shikama, nibo babaye niba kandi ugowe n'intambara n'amakuba, Uwiteka Imana akurinde. Uyu munsi tugarutse ku busobanuro bw'inzozi. Uyu munsi nkuzaniye ubusobanuro bw'inzozi. Kenshi umuntu akunda kurota, ese nawe urarota, ese uzanarota, kuko umuntu wese ararota kandi unutarose uyu munsi azarota. Ariko kenshi iyo urose rimwe na rimwe ntagumenya ibyo warose. Ariko reka nkubwire ngo mukurota nimwo kenshi Imana ivugana n'umuntu, ahubwo nabimenye. Gusa gusobanura inzozi ntago ari by'umuntu umwe, ntago ari bya bose, ahubwo gusobanura inzozi ni ikintu gikomeye, kuko kenshi aba ari impano y'Imana. Umva rero nkubwire, uyu munsi muzanire ubusobanuro bw'inzozi zo kurota inzoka ni butandatu. Ujye urota inzoka, ese inzoka iyo urose usobanurwa ngo iki? Ariko harimo ubusobanuro butandatu bwo kurota inzoka. Kenshi iyo urose inzoka ntago usobanukirwa ibyo ari byo, ariko mu busobanuro bw'inzoka harimo ubusobanuro bwinshi butandukanye, kenshi biturutse nuko wabirose. Ese wigeze urota inzoka cyangwa uzayirota? Wayirose ute? Niba warayirose cyangwa uzayirota, umva ubusobanuro burimo. Harimo ubusobanuro rero butandatu uri buze kumenya icyo Imana ishaka kuvugana nawe. Uyu munsi wa none mbabarira uze gutega amatwi wumve icyo uraza gusobanukirwamo hagati ahangaha. Niba ukunda kurota inzoka, niba se waraziroteye umuntu, niba se uzanazirota kandi ukaba utarabirota ariko uzazirota. Kuko kurota kenshi iyo turyamye nta muntu usobanukirwa ngo ndarota uyu munsi, iri joro ndi burote se, ejo nzarota, oya. Ahubwo kenshi uraryama ukashiduka warose. None se yurose urasobanukirwa? Ese yurose inzoka, inzoka bishushanya iki? Yurose inzoka kenshi bishushanya iki? Bishushanya rero nakuyemo ibintu bitandatu Imana yamishuriye mu kurota inzoka. Kuko ubundi gusobanura ubusobanuro bw'inzozi ntago ari gupfa gusobanura. Icya mbere, gusobanura inzozi ni Imana ukwayo, iba ari Imana ukwayo. Mwibuke Daniyeli, mwibuke umwami. Umwami yararose ngo ararota, akimara kurota abura ubusobanuro. Akibura ubusobanuro ahamagara abapfumu, ahamagara abanyabwenge bari barabyize mu gusobanura ibintu bitandukanye ibihishwe. Ahamagara abapfumu, ahamagara abashika, bose ngo barabura babura ubusobanuro bw'inzozi. Rero biba ngombwa ko bitabaza nde? Bitabaza Daniyeli, umusobanuzi w'inzozi, ngo abanza gusenga. Agisenga Imana iramuhishurira. Kuko kenshi nange iyo umuntu arose rimwe na rimwe nshobora gutamishurirwa, ariko kandi iyo nahishuriwe baza ngasenga hanyuma nkamubwira. Ariko izizo Imana yamishuriyemo ubusobanuro butandatu. Niba rero ukunda kurota inzozi, inzoka, harimo ibintu bitandukanye, ariko ndashaka guha ubusobanuro. Icya mbere, bishushanya ubwoba, impinduka, imibonanomuzabitsina cyangwa se ubugome. No kurota inzoka harimo n'ubugome. Ariko uyu munsi wa none nakuyemo ibintu bitandatu, banza unyumve rwose kandi witonze. Icya mbere, ubwoba. Ubwoba bishushanya ubwoba. Kurota inzoka hari igihe bishushanya ubwoba. Ushobora kuba uri gutinya ikintu runaka mu buzima ubayemo, nk'inshingano umukoresha wawe ukaba umutinya. Kenshi niba umutinya ukaba utinya inshingano urimo gukora, kenshi uzarota inzoka. Izi nzozi rero zigukangurira guhangana ndetse no gutsinda ibyo watinyaga. Kenshi niba urota inzoka bizaba bishobora kuba utinya umukoresha wawe, cyangwa se rimwe na rimwe hari inshingano ubona ufite ariko ukabona zigukomereye. Hanyuma kenshi nurota inzoka uzaba Imana izaba ishaka kukubwira ngo tinyuka, shikama, noneho ambara imbaraga zo guhangana n'ibyo bintu urimo gutinya cyangwa se uri kunyuramo. Icya kabiri risobanura impinduka. Impinduka birashoboka ko wari ufite ibibazo usanzwe ufite mu buzima bwawe bwa buri munsi. Kurota rero inzoka bikwereka ko urimo kwishakamo imbaraga zo gusohoka muri ibyo bibazo. Birashoboka ko biba bikwereka ko ugomba kwishakamo izo mbaraga, kuko hari impinduka. Birashoboka ko rero umaze iminsi ufite
ibibazo mu buzima bwa bwa buri munsi. Rero hari change, kugira ngo change ibeho, Imana ishobora kunyura mu nzoka kugira ngo ikwereke ko ibyo bibazo harimo impinduka, harimo impinduka, ubuzima bugomba guhinduka. Rero ugomba kwishakamo imbaraga zo gusenga, ukishakamo imbaraga zo butwari kugira ngo wambare imbaraga zo kubona uko wasoka muri ibyo bibazo urimo. Icya gatatu, kurota inzoka bishoboka kukwereka ko uhangayitse. Uhangayitse. Kurota inzoka bishobora kandi kukwereka ko ushobora guhura n'ibintu bigutera stress. Birashoboka ko kurota inzoka bishoboka ko irimo bikwereka ko ugiye guhura n'ingaruka n'intambara zikomeye imbere ku buzima bwawe. Urumva? Hanyuma bikagutera stress, bikakubabaza cyangwa bikakurakaza. Aho ngaho rero naho uzamenye neza ko kenshi nturota inzoka uzatangire witegure ibyo bintu, ahubwo ufate umwanya usenge kugira ngo Imana ikureho uwo muriganya. Icyakane, kurota inzoka bishobora kwereka ko hari ubuhanga buhambaye. Ubuhanga buhambaye kuko Bibiliya yaravuze ngo muzagira ubwenge nk'ubw'inzoka, ngo mbatumye hagati y'amasega, ariko ubwo mbatumye hagati y'amasega muzagira ubwenge nk'ubw'inzoka. Rero kurota inzoka nanone hari igihe bikwereka ko ufite ubuhanga buhambaye. Kurota inzoka bishobora kandi kukwereka ko wifuza kugira ubumenyi. Aho ngaho ni mu buhanga, bishobora kwereka ko ugiye kugira ubumenyi. Urumva? N'ubunararibonye burenze ubwo warusangawe. Aha ngaha niho Bibiliya rero yatubwiye ngo nimugire ubwenge nk'ubw'inzoka. Aha ngaha mugomba kubwiriza mu banyamahanga, mukabwiriza muri isi, isi irimo ubutinganyi, isi irimo ubusambanyi, isi irimo amareta adakunda insengero, adakunda gusenga. Hanyuma aha ngaha rero kuhabwiriza yababwiye ngo mbatumye hagati y'amasega, ariko muzagira ubwenge nk'ubw'inzoka. Rero kurota inzoka bishobora kukwereka ko ugiye kugira ubuhanga buhambaye. Icya gatanu, gushaka imibonano mpuzabitsina. Kurota inzoka birashoboka kuba ikimenyetso gikomeye ko wifuza imibonano mpuzabitsina, ariko ishobora kugirira ibibazo. Kukugirira ibibazo, ahangaha ubanze ubyumve. Ahangaha rero Imana ibishaka kukwereka ko ugomba kwirinda no kwitonda cyane. Kabone waba utabizi cyangwa se utabyibuka, ariko ahangaha umenye neza ko ugomba kwirinda. Biterwa ubonye inzoka ikuruma, ubonye inzoka ikuruma, itondere icyo kintu kuko cyakugiriraho ingaruka zikomeye. Rero Uwiteka akomeze akwiyereke. Icya gatandatu twabonye cyangwa se cy'ubusobanuro muri izi nzozi, ubumenyi n'ubuhanga. Ubumenyi n'ubuhanga. Mu mico itandukanye iyo ugiye ureba cyane nko muri Amerika cyangwa Aziya, inzoka isanzwe ishushanya ubwenge. Kuyirota byerekana ko hari ubundi bwenge wifuza kugira, cyangwa hakaba hari igisubizo runaka urimo kugerageza gushaka. Aha ngaho ubanze ubyumve neza. Rero nkubwire ngo kurota inzoka, urumva, kurota inzoka rwose ishushanya ibi bintu bitandatu ugomba kubanza kumenya, kandi urumva, kandi ukamenya neza ko Imana iri kumwe nawe, cyangwa se ugomba kumenya icyo ugomba gukora. Imana kenshi ibirimo kukuburira ibizakubaho. Niba rero urose inzoka ikurya, menya ko inzozi zigwihwituye ngo ukore cyane kugira ngo ugere ku byifuzo byawe. Niba urose inzoka ikurya, tangira, ambara imbaraga, ambara kurwana, kota cyane, kotana kugira ngo uzagere ku byifuzo byawe wifuza kugeraho. Uyu munsi wa none rero
zari izingizi nkuzaniye kugira ngo uwumve neza icyo Imana igushaka. Amaro Imana abane nawe kandi uze kwandika muri commentaire, ukore subscribe, ukore like, share na comment kugira ngo uko uko Imana komeze kuze kuba nawe tujya dushiraho inzozi cyangwa se ibindi biganiro byose uzaje uhita ugumva kugira ngo uhite ubibona. Amaro Imana rero abane nawe kandi imbaraga zikomeze Imana no gucanwa ku witeka bikugote bikuzenguruke. Bari kumwe na Revela Pastor Shimimana Jean Marie Vianney. Amahoro y'Imana n'imigisha no kugirwa neza n'imbabazi by'Imana bikuzure mu izina rya Yesu Kristo. Amena, turabakunda cyane.